Igihe ikintu cyanshimishije mu mushyikirano kimwe no kuba byibuza abantu tuvuga bakatwumva. Ni nayo politike nziza by the way. Je niyo ntishyigiki. Niba nkunenze gusora icyo nkunenze. Niba udashaka no kugikosora ambwira uko utazagikosora cyangwa unanyiyora ari kumamaho. Ntumfunge ntunyicurubozo. Ntunyirukangane ngo mpunge. Sibyo. Bibintu bibera lifestyle. Niduhura mu muhanda utwaye imodoka ntumve wangonga uca hanca twigendera. Ntekereza ko muri uno mwaka tugezemo buri rugo rwagombye kuba rufite amazi mu rugo. Amazi ni ikintu gikomeye cyane niba dushaka ko iki gihugu kizatera imbere. Niba buri rugo rudafite amazi ntahantu turi kujya, ko tuzakomeza kugwingiza abana, kandi umwana wabwingiye ntuzamwitegeho ibitekerezo bizateza imbere igihugu. Kandi areba abayobozi banyakubahwa abayobozi, jewe rero mbabwire, ngiye banyitegure ko ntekereje kwiyamamaza izo proje ebyiri, amazi n'amasantere muri buri rugo. Icyagutangaje ni iki mu mushyikirano? Nukuntu president abazaga Kamanzi ikintu bamubazaga yaragikoze cyararangiye, ariko president arashaka ko Kareya bibwira abaturage. Ubundi yari yarabujijwe n'iki kubitubwira mbere hose, kuvuga ngo hari ibyo twagezeho biratwica ntago biduteza imbere. Hari yaravuze ngo bajye bavuga ngo hari ibyo turishaka kugeraho. Naho abantu turabashomera kuvuga ngo hari ibyo twagezeho, umutima uragenda ukashira ukazaho mukosha. Umunsi reka twigire ku mushyikirano warabaye urarangira, bisigisigi by'umushyikirano uyu munsi kuri wowe ni ibi, reka duhera aho ngaho. Ikintu cya mbere nuko abantu tujye twubaha ibyo twemeye. Jewe nemera ko nubwo utabyuzuza 100% ariko ugomba kugira ijanisho bikoraho, ariko akaba na principle nini ugomba kugerageza kuzuza 100%. Ko itegeko nshinga the principle, itegeko yuto itegeko nteke yite itegeko mwajya mu mategeko muri kiko bagasanga riraviolatinga itegeko nshinga, ibyo ritakaza agaciro. So na mushyikirano mu itegeko nshinga twese utangirwa ngo twe abanyarwanda. Icyambere rero ntago byumvikana gukunta imyaka ishingana gutya nta mushyikirano baye, nta mpamvu ifatika isobanuwe usibye kwitwaza COVID. Kandi hari izindi nama ziba nyinshi, kandi yewe no muri COVID aribwo twari tubukeneye, kuko nibwo igihugu cyari mu bibazo byinshi abantu tugomba kubiganiraho ngo dushakire ibisubizo hamwe. Ntekereza ko abantu tujye twubaha ibintu batwaremeranije ko tugomba gukora, ariko jari ku gihe cyarageze urabo. Nibyo ndi kuvuga nyine ko bishimishije kuba wenda umva narabivuze ku mushyikirano utaba uraba. Ni kimwe n'ibyo nakubwira muri politiki isanzwe, n'umunyapolitiki aba ari success ugezeho, kuko bya byose hari ibintu abantu babaganiriyemo hariya biba bizashyirwa ku murongo. Hari n'ibyo tuba twumvishemo abantu hariya wenda banabeshya ukavuga burya runaka aranabeshya. Hari ababa bavuzemo hari kumva imibare y'abarwayi ukamenya ko abantu mugomba gukora siporo, bashishikarize ngiye nsigaye nkora siporo nyinshi by the way. Niyo mpamvu ubona ndi fit muri no minsi. At least nko mu kwezi ugenda nk'ibirometero nka 300. Kubwira abantu badukurikiye weho nawe urimo nawe dukurikira byibuza 300 ku kwezi. Ibirometero? Yego. Ubwo ni 10 buri munsi. Metero 10 n'ahantu hanini. Nyine mugerageze mukore siporo mwe kurwara. Ziriya ndwara bavuze nago zoroshye. Sibyo. Mira ministre w'ubuzima yavugaga. Hanyuma twamenyeyemo ibindi abantu baba batazi. Za one stop center. Stari effective, kandi one stop center mu bintu bishyirwa amafaranga. Yaba ku rwego rw'akarere, yaba za one stop center zo ku rwego rw'akarere zikora zite. Si uko twumva ariho habarizwa ruswa nyinshi. Iyo president yabazaga kuri RDB nagiyeyo narayirebye sanga irahari koko. which is good kuba umushoramari ushaka ibyangombwa buriya gushaka ibyangombwa nko ku exporting ikawa bari byinshi cyangwa wende nk'ikawa yo ni na agriculture product none ukango korana naye buketa byoro nka ariko hari byo bya muri minagiri nka ibyo mvuze biroroshye nka manufactured product wenda mwashaka gukora biscuit kugira ngo exporting saba ibintu byinshi kandi wakajyana hamwe kabiri registeringira rimwe ugasaba ibyangombwa mu rwego rwo korohereza ishoramari so one stop center dibira hari ikindi numbi hanyuma ibibazo by'umutekano ntibyavuzweho nkuko byakavuzwe mu nama y'umushyikirano ariko perezida bigarutse hejo ibibazo bitoroshye by the way ibibazo by'umutekano muri Kongo ku Kongo habamo intambara nano se ndabona igisubizo cy'impamvu duturana n'igihugu ntitugifasha gukemura ibibazo by'intambara gifite ahubwo tukarenga tukajya gufasha Centrafrica na Mozambique ibyo nabyo urumva ni ikindi kibazo se nuko harimo ikibazo ikindi kintu cyavuze cyabugiyemo ni kiburiya igwingira ry'abana mu mashuri rega hari nk'ibibazo n'ubumba ndeba ubundi kiganiro hari kiganambwe tuzakora cya amafaranga harya na amafaranga adakoreshwa uko bikwiye Ntekereza ko muri uno mwaka tugezemo buri rugo rwagombye kuba rufite amazi mu rugo. By principle ngiye ntekereje no kuyobora iki gihugu. Mission ya mbere nuko buri rugo rwa rufite amazi. Uvuge ngo muri ngo kubikirome mu rugo rwa singwa miliyoni 3 n'ibihumbi mangaye bavuze ejo bundi. Nashaka amafaranga buri rugo muri manda y'imyaka 5. Kwa rufite amazi meza munzu uzi ko ibintu by'amazi sabe nawe yabivuzeho turafite umwana muto aramutuyoka si nibyo gusa umwana ava ku ishuri nyina akamutuma amazi ku kilometero 10 kugenda no kugaruka yikore kandi ajye no ku ishuri ku kilometero 10 amashuri bari hafi naga ariko no tuvuge ndi birometero 5 birometero 10 kugenda na 5 by'amazi ni birometero 20 umwana agenda ku munsi akava ku myaka 7 abikora akageza ku myaka 13 14 agiye muri secondaire abikora every day uribaza imbaraga umwana akoresha ukuntu zingana hanyuma n'ibiribwa bikaba bike mu rugo ni harimo ikibazo gikomeye ngiye ntekereza ko ikibazo cya mbere ni umuntu ushaka kwiyamamariza manda umwaka utaha turashaka amazi mu rugo rwa buri munyarwanda ndushaka kwiyamamariza na perezida Kagame byumve nibaziyamamaza FPR byumve izatanga umukandida ndabizi ntekereza ko muri uno mwaka tugezemo buri rugo rwagombye kuba rufite amazi mu rugo abangewe nuko manda itaha igomba kurangira buri rugo rw'umunyarwanda harimo amazi nta ibyitwa ibibazo biri mu Rwanda bizakemuka kaburimbo mureke miriro tumanika amatara tukaryama tureba reka amazi mu rugo kuko abana bacu benshi bangirikira mu kujya kuvoma hari n'abakimwe bishanga singe nibi noneho wongereho riske zindi z'uburwayi amazi mabi ariko fata urwo rugendo rwa buri munsi buri mwana w'umunyarwanda agomba gukora cyangwa benshi mu bana b'abanyarwanda kandi uwo mwanya yakagombye kuba ari utakaza hajya gukora ubushakashatsi bw'icyo abashinwa bizi uruganda kuri buri rugo amazi ntago yaba ari mu rugo ahendutse ngo inzara yica abantu ntago bishoboka amazi ni ubuzima Rurakara kajaride kariyoni imbere mu cyaro ufite amazi nkuko dufite amazi aha umwana atari bujye kuvoma ushaka mugira akajya hinga hari uko avuye ku ishuri agahinga metero 2 uko avuye ku ishuri ebyiri se bizakunanira 2 mu buryo buri moderne agahinga bagahingamo imbuto ariko urazihinga izuba rizice ntacyo nsamara cyangwa bagene mu green house abantu amazi ni ikintu gikomeye cyane niba dushaka ko iki gihugu kizatera imbere niba buri rugo rudafite amazi ntahantu turi kujya ko tuzakomeza kugwingiza abana kandi umwana wagwingiye ntuzamwitegeho ibitekerezo bizateza imbere igihugu kandi areba abayobozi kandi uzabire muri no generation turi magende ambireba buri muntu kubera uburyo twakuze twagwingiye turi bato nkuko Sabe bivuga urese abareba icyo yarya uyu munsi byejo reka umuntu amubwira ngo dukore ikintu ni projection igihe kirekire hazamo 1500 ugahita wibagirwa ko mwarimu nari kumwe kubera karayita yabara mu mifuka y'imiceri iri mu 1500 sibyo ni ikintu kizakomeza kudindiza abantu ntekereza ko umuriro aho bigeze birahagije aho umuriro uri hose habe hari n'amazi byibuze tuvuge ngo 80% y'ingo z'u Rwanda zirimo amazi 80% wenda batari bifite amazi niba abandi bakomeje kwibera kure wenda kujyana n'amazi byagora ariko buri rugo rubona amazi nibishoboka ko buri rugo rubona amazi na buri hantu mu Rwanda hazuhirwa hanyuma ikibazo cy'ubuhinzi numvaga ministre cyangwa ungije ministre muri Minagira avuga ngo bakeneye 10% y'inguzanyo zijya mu buhinzi bw'udu ariko ikintu ntekereza ko gikenewe no gushora mu bushakashatsi ibintu duhinga ko mu Rwanda ducana hose yahinze hera toni zingana guteze ibitoki bya buri bwoko kwari technology iyo data collection ntiyashoboka umuntu wese ujya guhinga kandikisha ngo mu Rwanda bahinga ibi hanyuma technology mu buhinzi dukeneye technology meze ite kugira ngo ubuhinzi bwacu butere imbere u Rwanda ni igihugu cyera 100% aho hatera hari amashyamba ubwo hari n'ahantu hafumbiye hatarahingwa cyangwa hari amaparike ahandi hari amazi ni igihugu cyuzuye amazi 100% uko igihugu cyacu kiri muri bimwe mu bihugu bicamo amazi menshi dufite amasoko abiri y'imigezi minini hari amazi ajya muri Kongo Rivière Kongo ari najya muri Nile yewe ntamanuka epfira mu yindi wa mugezi wundi wa muri Tanganyika so dufite amazi menshi ashoboka ku buryo dukeneye ubushakashatsi bw'uburyo twahoza amazi dufite na tekino kuko ntituzakoresha technology y'abanyayisiraheli tuzakoresha y'abanyamerika tuzakoresha y'abanyaburayi nta ibihugu duturanye byo muri aka karere byinshi bifite ubuhinzi buteye imbere za South Africa nago dufite amaklima amwe dufite ibihugu bingana dufite imisozi bo bafite amapre turatandukanye so twe dukeneye ubushakashatsi bwihariye bwatwereka uburyo twahinga mu buryo buri modeli no guhabwa n'imbuto zijyanye n'ibyo bintu ariko urumva nyine nubwo ibyo byose byana ubwo bushakashatsi dukeneye gukora imashini zimeze gute zahinga dukeneye kuhira gute mu misozi yacu ko urabona naho bavuga ngo bagiye kuhira usanga bari kurwana no kuhira ngo ahantu harambuye kandi kuhira mu misozi ari byo byoroshye ikibazo bohira mu bishanga exactement mu bishanga tekinoloji yaho irazwi ku isi yose iri ku rwego mpuzamahanga ariko dufite imisozi ushaka kuzamura amazi hejuru ubundi hagasigara ya distribute abaturage bayimanurira ko kuzamura amazi wayabagereje hejuru kuyamanura ntibyabananira sibyo so hakorwa iki n'icyo kintu ntekereza ko ari nacyo kintu cyari cyahagurukije cyari cyaduhagurukije no muri komite njyanama turi kwibaza ko maybe twaranenze hari nabandi bazakomeza kunenga ariko dukeneye gufata plaque dukeneye gufata gushyira mu bikorwa mishinga mizi mifati umushyikirano warabaye urarangira abenshi barabajijwe abayobozi barasobanura kubijyanye n'ikoranabuhanga umunsi u Rwanda ruhagaze bo ugereranyije n'ibihugu bya muri Afrika tugeze kure twe cyane tugeze kure abantu nk'iyo umuntu ari i Burundi cyangwa arihe kumva wenda mwavugana kuri WhatsApp ngira ngo hano ibijya bingora nko guhamagara kuri internet wendi kugenda ariko nicaye gutya nkahamagara sava imiyoboro ama fiber optics ari kujya ahantu hose Starlink ejo bundi nabonye yaraje bivuze ko ahantu batagiraga internet oya ni make ya kubanyarwanda ni make ya kubakire kubera ko ntago ari 600 ya buri kwezi ni magana atandatu ukagura property none ukajya wishyura ku bijyanye n'ibikoresho none abonnement ni 48 none se urumva nagiriya internet yo mu rugo rw'umuntu tuvuge nka mabanki kamasho bank urabizi za bike burigeza bagazitaka ngo connection yanze si byose wagiye kubona full automatic services za bakoresha muri bank sector sibyo kuba ari abakeneye heavy internet naga ari nkatwe tuba dukeneye simple internet ibintu birahenze ariko kuri bank se birahenze beka yunguka miliyari 30 ariko bavuze ko bagiye kubijyana ku bigo by'amashuri cyane bahise amashuri 500 muri projet nk'iriya biba bimeze gutya hari ibyo abantu bakora nka nko gufasha ugira neza no ku marketing ariko haba arimo business hari abazacuruzwa ibyo bintu ngo ntago bazabavuga muri n'izitangazamakuru kwamamaza se ntuzi ukuntu bikorwa wamamaza ukitwa abantu bari muri tombora MTN kavuga ko iri gutomboresha abantu sindatombora kandi buri giye kwibasira urwego oya no ngiye nkunda MTN abantu barabizi niyo nsere nabo babizi ko ntandi najye bishatse kuvuga iyo yamaye service kuva ndi mutoya ngura telefone bwa mbere ntago ndayagiramo ibibazo wenda tubazo dushaka kubamo ni dukene twa internet rimwe na rimwe MTN yabaye nk'ubuzima busanzwe nuba ngo MTN ntikire MTN nka company yabaye ni identification yacu MTN niho mbandebera inkingo MTN niho MTN yabaye MTN none se uyikuye mu buzima bwanjye ne wabo nabansigara n'ikisa bwo MTN niyo nishyuriraho ni matangazo ndayabona abacuruza aba MTN yabaye ubuzima bw'abantu ntago rero navuga sinyamamaje ubundi sikompeta nande na Airtel kandi uri kuyamamaza kare Airtel se yo mu kompeta bafite ibyo ntacyo bitwaye ariko ngiye ndi kuvuga yabaye ubuzima bwanjye ngiye naga ndi kuyamamaza ntabwo ujye ukoresha undi murongo Airtel ni gake ngira sim card yayo kubera ko nyine hari ukuntu barayiguze huye nayo ariko ubundi nkoresha MTN urabamamaza kazi aya ndabamamaza nago mbamamarije bayaguhe barayaguha amafaranga kama mazerega n'amafaranga MTN nayikanda kanyenyeri ndayamamarije MTN ndabamamarije muzanzirikane namwe mukanda kanyenyeri nta niyo dusereye burya arije nigeze kubona bakira umuyobozi wa MTN nk'umwami aje sinzi ibintu byapfuye shanagiye kuri Twitter oya internet yaranze oya naga ari icyo ari ukuntu tugura zino internet zo mu rugo na mobile money ana umuriro ngura na mobile money internet mobile money amazi nkishiramo mobile money twe dukoresha alimentation ahantu hose twe dukoresha Airtel money ngero ndikoresha nino reka ndangize yo story ndangije ibyo gura internet birapfa mama we hari hashize nk'iminsi ibiri mbonye niwe muntu wa mbere nabonye bakira nk'umwami kazi ewana naramushereje wanzira no bakibitekereza ubu abaye umwami kazi mu Rwanda rero uje kudutobera MTN kuko ikantu kose ka MTN kaba bloke kuri nge ubu nkize hasi tuvuge mfite amafaranga kuri none ukayafunga ukavuga uti nturi bugure internet rose ndayigura nako nta wundi buryo nzi bwo kwigura nigire kuri alimentation ngiye kwishyura ikintu cyo wamugana cyo wundi cyo gutunga amafaranga kuri telefone cyo kivuga ye none byiza nta muntu wakwiba bavuga ko bishobora kuremaza ikindi kintu ifo faire attention yigira udufaranga ducyo ugendana cash ushaka kuzakotora rimwe yigira ducye telefone ushaka kuzima gusa urenganye MTN yigira udufaranga ducye nako ahantu tsigenge bakankuraho connection banya kubaho rwose muri cyber prison mukankuraho telefone mujye mumbaza ahubwo munyandikire nguri bujye ko uyu munara ngira iyo ndi hano central ku telefone hivo ariko iyo ndenze cyicukiro cyangwa ngi inyuma y'iyi connection y'umunara wa hano hivo abantu byumve giye nabyo naga none so ko ugiye kujya kore yaho burungu uzongera kuyitunga oyi ubwo none kwimukuru urandikisha ariko ko wimutse mu Rwanda nyine wimutse ugiye handi hano se mu dugudu ntiyandikisha Yeah. Mu cyiciro rero wo gusigije wenda byo ngibyo twabivuzeho ibyagiye bibera mu mushyikirano ubundi ni cye kintu ubona mu mushyikirano kitigeze kiba byanye cyari gikenewe oya ntago nakimenya kuko hari ibintu byinshi rega bitaba ariko sivuze ko hatari byinshi binaba abantu bakabyuma gihe kintu cyanshimishije mu mushyikirano kimwe no kuba byibuza abantu tuvuga bakatwumva ni nayo politike nziza by the way je niyo ntishyigiki niba nkunenze gusora icyo nkunenze niba udashaka no kugikosora ambwira ko utazagikosora cyangwa unanyiyora ari kumamaho ntumfunge ntuyicubozo ntunyirukangane ngo mpunge sibyo bibintu bibera lifestyle niduhura mu muhanda utwaye imodoka ntumve wangonga uca hanca twigendera sibyo iyo niyo politike nziza ntekereza ko ari nayo zubaka abanyarwanda aho kugira ngo tujye duhora dushyamiranye mu mushyikirano rero banatangarijemo ibijyanye n'uko uturere twarushanyijwe ndetse ko Kigali mbamo ntayo nabonye nayo chance ndayibona ariko nka Ngoma akarere ka Ngoma karimo ibibazo byinshi kuki ari kuhereye Ngoma ifite ibibazo Ngoma Burera Burera ariko ari impungenge zatanzwe hanyuma nka Ngoma yo n'imihanda si kibazo ariko nka Rwamagana niyo Rwamagana sinza haba imihanda yo muri Rwamagana yose nti sinyabagendwa niyo ariko perezida takibayo none mbere yari hari barayishye hande ni he Kindi kuki inzego za leta zitita ku masantre commercial Santre z'ubucuruzi se n'izihari nyine none zirahari ko ntago zitabwa Oya yango bazigemba zikorera zigomba kuba modernize Icya kabiri nacyo ngiye kuvuga Banyakubaho bayose Jewe rero mbabwire ndambaho imishinga ko umwaka utasi nakuyamaza imyaka ntibinyemerera ariko ibinyemerera nabikora Santre commercial zose nizitunganywa zihabwa amazi zihabwa imihanda myiza izo vuga zitabifite ni zihabwa ibikorwa remezo byose bigena umujyi zihabwe n'ahantu ho guturwa naho hatunganywa kandi neza kandi budgetary amafaranga menshi kandi kumoderniza abantu ni ikintu cy'ingenzi binattractinga ko abantu bava mu byaro tukabona ahantu tuzahinga nka santre tuvuge nka mahoko Rukomo Garama Nasho Zaza Ruhuha avuga menshi amasantre nkari Kongo Nili Nyamasheke niba Gitwe hari amasantre manini urayazi amasantre manini ameze utugigi ari amasantre akenewe gutunganywa neza agahabwa amakaburimbo azenguruka mu mazu agahabwa kaburimbo ebyiri nyuma y'umujyi ziturwaho kaburimbo ziraba zidahari no mu mujyi oya urumva ni mu mujyi zirahari man nyine mu migi yo ngiyo uri kuvuga oya zirahari ndetse umujyi Nyanza se nifite igitwe seso haza narese Ruhango nifite imihanda kaburimbo ibaye nyine wewe kubara umuhanda ugiye mu Ruhango ujya mu Ruhango ukomeza wo maintaining kuri urimo ibitaka utsindagiye ariko no winjira mu isantre mu rujyo bwo kuntu modernize aho hantu bashyire mu dukaburimbo tuzenguruka mu isantre ujya mu isantre ugasanga ibumbi iri kuzamuka abaturage barasana nibiki ariko niba ni modernize ni modernize ari amasantre bageragezweho kuko ngiye banyitegure ko ntekereje kwiyamamaza izo proje ebyiri amazi n'amasantre muri buri rugo mu rwego rwo kwita ku cyaro no guteza imbere abaturage bari mu cyaro ntabwo bateye imbere iyo ateye imbere ukagira miliyoni ukeneye gutera imbere ugira icumi ko bateye imbere byabo by'uru rwego kandi muri kuzishora mu rusimbi muri tombora muri kuzishora muri tombora ikize izo miliyoni nshana nigeze gushoramo rimwe sinzongera warariye aka abazi kubikora n'uburyo babyungukiramo ariko bashiya sida bashoyemo bagashya bari bazi ko bagiye gukira ndabihanganisha ariko ikiza nuko numvisha ari ba general nabakire hariya nta kibazo ariko ikibazo hari abaturage bahombeje nabo nicyo cyangishije ibintu cyo kibazo so ariko ibibazo nkabira muri societe kwisi hose biramo naga ari na great exclusive ku Rwanda ni twaye dufata story imwe tugira u Rwanda gusa ariko nyine abantu babizi bamenye story uri uta naga abantu bazongera kubeshwa kuri guteka mutwe baho kwisi yose icyagutangaje n'iki mu mushyikirano n'ukuntu president abazaga Kamanzi kintu bamubazaga yaragikoze cyararangiye ariko president arashaka ko Kamanzi bibwira abaturage ubundi yari yarabujijwe n'iki kubitubwira mbere hose ko ari ibintu bita erega urumva ari ibintu ubundi ngo uyubaye mu nama mu baministri ari ibintu utemerewe kuvuga waravuye mu baministri kwa n'amabanga y'igihugu aduhaya amabanga y'igihugu hariyada uri yasabira ntibyavugiye mu nama y'abaminisitiri bavugaga umurongo nyine yavugaga se si ibyo bya byose byavugiye mu nama y'abaminisitiri babishyize hanze bizagire ahubwo bajye akundi umuvugizi ubundi buriya kuki ibyemezo by'inama y'abaminisitiri ariko iminsi yashize byiza kujya biba kuki bitakomeje ibyemezo by'inama y'abaminisitiri byasohoka akagira abaminisitiri baza gusobanura mpamvu y'ibyo byemezo tujye tubona ngo ubutaka bwa leta bwatanzwe minisitiri ufite inshingano mu micungire y'ubutaka kuki ataje ngo dusobanure impamvu buriya butaka bwahawe kampani n'iyi izabo byaza umusaruro n'uri ko n'ubutaka bwacu ubutaka bwa leta ntabwo ari ubw'abaminisitiri cyangwa ubw'abaperezida ubw'abaturage ubutaka bwacu barabutanga ntibatubwire impamvu babutanze tukumva ntacyo bitwara nukumva bwagenda ariko wabwira ati no iyo usomye urabibona ariko byakabaye byiza dufite government spokesperson n'umwungirije president spokesperson umuvugizi mukuru wa leta ariwe speaker ariwe minisitiri w'ububanyi n'amahanga bakabidusobanurira twatanze ubutaka twahaye company zashoraya naye Sakurami kiniki. Jarike kuri press conference dusoza ikiganiro cyacu hari ibibazo byinshi byagiye bibazwa umukuru w'igihugu. Harimo ikibazo kijyanye n'umutekano w'u Rwanda na Kongo Hawkins yavuze ati ese ibintu ko turi kubivuga mu gaseka muzi Kongo yaduteye ese twitegure tugamira amajanja bigende umvisha ibyo bamusubije. Niwe babyumvishe neza bakuyemiki narekereza ko hari ikintu yavuzemo hari ambere narenkete president avuga ngo wenda yabivuze ari kwikinira ariko niba Tshisekedi yabafite icyo kibazo sinemera ko cyashoboka ngo yaravuze ngo hari giye guvuze kuvuga ko agomba gufasha abanyarwanda kubohora u Rwanda ibintu nk'ibyo yaravuze ngo aza ikibazo ni president rero bivuga yavuze ko yavuze nk'ukora joke bya byose kuba president yavuze ngo joke no kwenda mu nama yaba president babivuganye ese yaba bivuze bagaseka erega buryo nubwo ari ba president nabo nabantu nk'abandi ese uko nje hano nkihandagaza nkavuga nti nzagukura iyi mbarutso yawe nzayifunga naba mfite ubuhe bushobozi bwo kubikora naho nabantu nk'abandi ushobora umuntu kwiyamizaga gukora ibintu ariko ntago ntekereza ko ku rwego rwa president umuntu ari ibintu iyo ukiri wabaye president ushobora kwiyamiza gato bikaba ikibazo kuko obvious president jo bundi buriya hari igihe umuntu akora akarere ariko nyine kabakaguyemo ariko uri perezida ushaka gutera igihugu ubundi ntiwanabivuga ubivuga watangiye urabanza ugatanga justification impamvu ugomba gutanga gutera ukagaragaza ibibazo ufite ukabigaragaza warangiza ukamubiriza ugatera ugomba gutera sinzi impamvu Tshisekedi yahise abivuga cyagiye kuko deja yari yari itsinzwe mu rwego rwa diplomasi strategy koma nago kisekedi yagombye kubaravuza ko azafasha abantu gukura ubutegetsi bwa Kagame ko n'umuntu amaba president bwa ati ntiyabyivugiye se azankura ngiye mfashe mu 23 kubera kwambwiye ko azankura like sometimes ni mama cyagena kuvuye ngo sometimes muri akabira ajya agakina politique yo guceceka akakurwanya cecetse yajyaga navuga ndakare kakwihora kandi shampaka ubutegetsi bwe bukagumaho akakwihorera akakwima icyo ukora agatsinda mu 23 atavuga muri rimwe na rimwe bitewe na circumstance n'ikibazo gihari guceceka ni byiza Jarick hari n'ikindi kibazo bamubajije bati mwaka utahara amatora y'umukuru w'igihugu uziyamamaza ko yashubije ababyumvise ati ko yarabyemeye reka mbanze nitegura ubwanjye kuki se ntakitegura ubwanjye niba akenera ubufasha nzabutanga hehe nuko yavuze yavuze ngo ni 50-50 ni 50-50 ariko yavuze ati abazakenera ubufasha nzabubaha bwiki bwo kwiyamamaza simbizi wenda ubwo n'ubundi uzajya n'uri kuvuga muri ibyo muri Mozambique oya mu matora ntabutanga abashaka kwiyamariza kuba perezida ko ari perezida w'igihugu sayobora ibintu byose n'iyi nzu ndimo arayiyobora natwe turi hano aratuyoboye ubu ngubu ubu turi gukurikiza amabwiriza ya perezida wa Repubulika kugira ngo byemere hagize akantu kari violated aha itegeko rikaguhana kugira ngo birangira ari wewe muntu wanyu mushobora gusaba ikintu iki itegeko ko ari dandinya ko perezida wa Repubulika wambabari sibyo akuze ko ari amategeko kuri kuvuga nyine ntago ari Kagame ndi kuvuga perezida wa Repubulika ubu rero perezida wa Repubulika ni Kagame urumva hero niba ari abantu baziyamamaza azabareke biyamamaza abantu ariko ari n'abantu bazi ko bindi bigo biba bifite Kagame ngo Kagame wo mu Burundi ariko ni ikibazo cy'ubwana nyine ntago ari ikibazo kuko ariko hari n'ibindi bihugu bijya bivuga biti ese mwazabwiye perezida wanyu akabwira perezida wacu akajya ko ababikora nkawe erega uriya rero abantu duhora dushaka ibyiza yaje gusanga ino si nyine nukubaho duhatana ntago ari uguhangana buri gihe tuba duhatana dushaka kuri wa muntu uguhiga ubutwari mutabana na se wowe ntago ari ibyo ntago ibyo ni uguhangana guhatana byo gushaka ubuzima nyine ibyiza ni ubuzima buriya imihanda ni myiza mu Rwanda imihanda ni myiza cyane amazi asa neza ariko imitima y'abantu hari mike bivuze ibintu byo gusa neza n'imihanda n'ibiki Museveni ngo yigeze kuvuga ngo bise neza none se ngo bafite igihe cyo kurya cyo kubiriramo ati nonezo urasanga igijwa cy'umunegeze uragikora ari na Museveni nawe arabeshye Museveni nawe arabeshye gushyira ibiryo byose ufite ku muhanda ntago bivuze ko ntanze ari hari aka tugere bagerize kujya Uganda abese business iri ku muhanda bayishyize mu mazu ko byaba byiza kurusha ni gute bafasha abo bana b'abajene bari kotsa inyama ku muhanda n'ibiki bagakora ibintu mu buryo buteye imbere I'm just quoting ntago ninjira mu butegekira Uganda ariko ikindi wenda bifasha abatoya gutera imbere ariko ntekereza ko leta yagashyize mu kuboko kwayo kugira ngo ubona bitazarama Uganda nayo urebye resource ifite abaturage ifite benshi ntekereza ko nayo yakagombye kubigeza kure muzi ko mu Rwanda byageragejwe ko abantu bagiye mu mazu aya mazu ari kubakorera ikibazo urumva tuhita tubishyiramo ubugegera tubishyiramo ubugegera hari ibintu reka nkubwire ikibazo abanyarwanda hari umumama wari uzanyohereza aya mawudiyo ngo yavuga ngo iki ikinyoma urwango ibintu nk'ibyo Abanyarwanda byaratumaze kutihanganira byaratumaze so umuntu wavuga ngo mushyira abantu abantu bagiye gukora mu mazu nuri imbere y'inzu washyizaga kiosk kagakura urase aratera imbere ata n'uvuze ngo bajye mu mazu na nabwo ari uguhita wirukankana abantu ibintu bigenda gahoro gahoro bikava mu nzira reka uraba utarategura n'inzu bashyiramo ukabashyira urabashyira heza bajyemo nyine babe bayitegura kandi nta nzu zihari oya rako zirahari nubwo zehe ubu byarabaye ubu bunda nabishima rwose umuntu wese w'umusore ushaka kwikora alimentation agasaro de coiffure ari amazu ya make ari kuboneka nubwo wenda kiri hejuru ariko byaramanutse ntago meze ngo muri za 2017 nta utabasha gukora utagiye mu nzu y'ibihumbi magana ngana amuntu urabwira umuntu umunyarwanda gukora yisonze ibyo bintu bimumarira iki hega nabo natwe nago erega abanyarwanda nago tugomba kugira excuse yo kuvuga ngo turashonje no nta muntu uzaduharanira uburenganzira bwacu ari kuvuga ngo udakora ntakari oya si cyo ubundi se nyine kucya batakoze burya wakoze wakoze ukabura icyo kurya birumvikana sibyo nacyo kibazo ubundi abantu muri politike tunafite by the way nubwo tutabura icyo kurya cyo kurya ibyo gutembe yewe no mu itangazamakuru n'andi nkabi cyane cyane abone muri kote ya opposition buriya hari shock fit zayivuga rimwe ariko ndayifite ikibazo nibajije umunsi umwe ariko nzakivuga nyuma nzakivuga kera bibaye ngombwa ko nyivuga cyera so rabizi kuzabuhari ushaka kuvuga ko se nanjye nzapfa se ntabwo uzapfa ahandi kuvuga kera ntago ejo ntago mumushyira bavuga ko tuzagiza 69 kucyumva se ntazayigeza yari nabapfa mbere oya ngenza giza 69 na nayirenza ya to yakubunganye kufuye imbere yabo se bakicuza none se nakucuza nahari hari jambwira nandi kuki agiye kuvuga iki ke turi kuganira harya kubiki ni kumazu kumazu uwo ngo umuntu wese ufite amafaranga ufite miliyoni imwe ufite ebyiri ushaka kubona inzu ahantu hamakeya ihari wacururizamo bizwi ko araho gucururiza wenda ubigisigaye no kumanura tujye hasi ku buryo ufite 1,200 nawe yabasha gucuruza ariko nabyo birashoboka abantu bigira amasoko za Nyabugogo ushaka gucuruza by the way abantu bashishikarize abantu mufite imiryango mujye mujya guhahira Nyabugogo ibiciro byarazamutse hari icyo bizaje bigabanura ku giciro cyo guhaha byarazamutse ibiciro byarazamutse by'ibyo kurya mana kandi nyine mu makaritsiye birahenze cyane sana ariko Nyabugogo byibuza hari akava wenda twe tw'abasiribateri baya tujye tujya mu makaritsiye ariko abantu mufite imiryango mugane Nyabugogo nagiye nsanga ibiciro hano na Nyabugogo biratandukanye ufata inoti ya 5 y'ibiti kuko nk'ibirayi Nyabugogo ni 550 tubumba birahendutse ugeranyije ni na 700 nazega mubaze ugiye ni buri burugura ntaho ugenda ugiye guhaha guhaha ibitoki naho birakimwe nse niba ugiye guhaha ibintu bitanu oya bafite imiryango mugomba kumenya ko rega mugomba kwigomwa kugira ngo uhahe buri kandi jya kuri butike genda uhahire rimwe n'ushaka kuguza sareri nizo zishyura abashomeri mufite ingonda bihanganishije wari kubwira ako none nibaze nk'umuntu umushomeri afite n'urugora ariko ubuzima buzagira ubuza reka izuko hari n'igihe ushobora no kubitekereza ukumva ibintu bishoboka cyane cyane hari n'abasore bari kwihutira kwita bajya gushaka umugore hari umupapa yarambwiye ngo hari igihe ibiryo yabihari akabara avuga ati rero abana bagiye kurya reka ngende nyine hari iby'abana we aramutse akozemo hari iby'abana tabishimye hano bafite ubuzima bugoye ari igihe abantu badushobora no kubyumva ahantu hari imiryango ugasanga umuryango ibiryo bariye nubwo bajya bavuga ngo ibyarya ngo babirarya ngo ni 10 babirya aya iby'abana buryo byabaga buryo turabatipe babira dufite biki aho buryo uryaho nkaryaho tukagenda ariko abana babaye indi story ni ukuri ari ibintu tutagiye duha agaciro ariko something ibintu birimo biragenda bihinduka biri seriye ano mazu mato yagiye ubakwa muri Kigali uzaremo movement yagiye atanga ahantu henshi za Kanombe Kicukiro Gisimenti Nyamirambo ahitwa mu marangi handi ni henshi cyane. Ubona ko Muvoma yahindutse abantu bari kujya gushabika gake gake, ahari wenda abantu nitwongere. Urumva mu minsi ishize kandi ikintu nenze nteka ko cyavuye kuvuga ngo hari ibyo twagezeho biratwica, ntago biduteza imbere. Hariya ravuze ngo bajye bavuga ngo hari ibyo turishaka kugeraho. Naho abantu turabashomera kuvuga ngo hari ibyo twagezeho, umutima uragenda ukashira kazaho mukosha. Kera nuza harya ntageza kumbaza iby'abantu, nuzageza kuririmba ngo yakundi mwagiye muzo tugakora ibiganiro live. Yigeze kuririmba ngo kera social media zitaraza. Nago yizo ndirimbo. Ndirimbo ni yande. Bordeaux. No. Jay, yeah. Nyine twaje kuri social media dusigaye tuvuga imitima ikaruhuka byibuze. Social media harahiye ko byavuga muri iminsi. Buriya ibintu tuvuga biruhura abantu imitima. Twaje musanzaro yihebye. Handi natwe bijya bitubaho n'abantu bose gushobora kugenda ukarya. Buriya hari igihe isura nk'ibiganiro by'abantu ba Brian n'abandi bose twirwa tuvuga ngo nabasaza. Ntago ari abasaza. Biriya biganiro baruhura imitima y'abantu. Biriya biganiro hari umuntu ukireba uri kumva. Niyo mpamvu icyizere kikagaruka. None se ujya ubona views bataturusha za views ahubwo ba Brian. Bariya abantu biriya biganiro byabo ni sawa. Nukuri wenda sinshyigikira wenda abantu bavuga ibintu bitari biterekeye, ariko araza akaganira ku buzima bwa. Ako se biterekeye gute ko ari muri entertainment? Yes, ari nige abantu baba batazi. Ari yo muna bari muri politiki ko nabo bavuga ibya politiki ntabwo bishobora. No ngewe ndabareba kandi niba ari umurongo bafashe iki bintu ko babikoramo ibintu bitari bitubahisha sosiyete. Ariko kuri aza kivugira ati ngiye narahasorinze mbwe muvuga yes, ubundi ikintu cyose kitagongana n'indi is an entertainment. Nta kibazo rwose naje kurikira is an entertainer. Iyo uzigihe na byabikotoye ngiye kumwumva kumva muri politiki ashobora kuyicaho yigendera akabivugaho. Ariko kenshi nibajya bakunda no kuvuga kuri politiki, oya ashobora no kuyivugaho kumva ashyigikiye perezida, ukumva avuze ministre runaka, kandi burya bari agiye muri politiki. Ariko nyine ni umuturage w'umunyarwanda afite uburenganzira kujya muri politiki, ariko ntago agiye kwinjiramo umere nka jarike ibintu byose akotinge yemeza ibi ashyigikira ibi ahakana ibi. No, abana bagiye bavuga birabiganiro biruhura abantu. Uzarebe ubundi kujya uzamenye ko ari ikintu bifasha abantu. Nukuri uzaca ahantu wenda tuvuge nk'iki nk'ahantu hahuriye urubyiruko rwinshi, wenda tuvuge bari kuri computer haba hari mu muri kubyumva usibye yakuyemo ekuteri. Hari ababashizamo ekuteri ni nta burungu utashizamo ekuteri bivugira hanze we noneho avuga ati none ibi bintu byumve ngewe. Ntabwo na internet zigeze everywhere. Abantu bose babahiye. Oya ariko internet ikintu cya internet cyo rwose tugishime pe. Abantu wenda ntidufite nziza cyane ariko iyo kureba kuri YouTube n'igihura. Hari ibihugu turusha. No, Africa. Sikwaje internet twe turayikora kuri YouTube. Erega ikintu abantu bagomba kumva. Ngewe sinjyashyigikira kwicara ngo tuvuge ibintu n'ibibi gusa. Ariko simfite umwanya none no kujya kuvuga ibyiza.